Ari nabyo harya anuza ego imiteja iyo kitarera ni iki bakuramo imiteja. Noneho dore igishyimbo cyacyo giturutse ku ki gutya, ari uku kiba kimereye. Bro, hari abantu baba batabizi bino bintu, niyo mpamvu navuze ngo kamfate ino video. Hari n'umuntu uba wikumburiye ubuzima bwo mu cyaro. Iki kijumba cy'umweru, reka turebe ngo ese munsi y'uyu mugozi harimo iki? Ese birimo ra? Igiti cy'umwumbati bagitekamo isombe. Ni ukuvuga ngo dore ukuntu bigenda. Urabona kano kababi aka bagenda baduca nyine bakadushyira ahantu. Isekuru murayizi ra? Aka kantu kameze nk'ibiki? Mumbwire muri comment ukuntu tumeze nk'iki. Okay. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever Ntabwo wamenya ibyo ari byo. no, I don't take shit. Ariko noneho ndagira ngo mwereke ukuntu bigenda kugira ngo ikintu kizavemo ikintu. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after gake it. Gake noneho ugafata kano gusa konyine, ugahita ugatera ahantu muri ibyo kaka karagenda nyine kagasa n'akubise. Urabona nk'ako ngako wenda bari kuragenda ugashyira, noneho iyo ubaye biriya byose biragenda bizana n'ibindi. Munsi y'uyu mugozi harimo Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. Sinzi neza. I had to do it all myself. Ikintu cya mbere ugomba kumenya I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will Bro, make hari it to abantu the baba top, batabizi taking bino off bintu. in the wind. I gotta Niyo mpamvu make bavuga ngo it. bafate ino I'm saving video. every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. I make it, modern kingdom for the taking. Akabura umuntu unyereka, ariko njyewe navuze ngo uyu munsi nimanukire mu cyaro, njyewe nikorera amavideo yo mu cyaro. Ubu aha ngaha ni aho baba barakuye ibintu. Dore ibi ngiki ikijumba cy'umweru. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Ni ibijumba bya Kinigi, ni kiriya niko babihinga nyine. Nk'uko twagiye ku mwumbati, uyu ni umwumbati, iki ni igiti cy'umwumbati, kuko icyo banagitekamo isombe. Igiti cy'umwumbati bagitekamo isombe. Ni ukuvuga ngo dore ukuntu bigenda. Urabona kano kababi aka bagenda baduca nyine bakadushyira ahantu. Isekuru murayizi ra? Sinzi niba ndibuyibone nayo nyibereke ukuntu nyine mu cyaro biba bimeze. Ntabwo bo bakoresha imashini, bashyira mu kintu cy'igiti nyine baba baracukuye mo hagati, uri kumva? Warangiza ugasekura nyine ufite ikindi giti gikubitamo hagati gutyo ugasekura. Ibi bintu iyo binoze rero nibyo bahita bakuramo isombe mu cyaro. Rero hano ihita ivamo isombe, nayo ndaza kuyishaka nyibereke ya nyayo. Gusa n'iki, ibi biti by'imyumbati bivamo isombe y'akataraboneka kandi binaryoshye. Tirisazi, iyo nayo ni isazi ya yindi iza muri wese yo mu cyaro, niba mutabizi nabyo. Umwumbati se ndagira ngo nayo mbereke ukuntu uba umeze mu butaka. Sinzi niba uriho, ariko reka ndebe niba ndi bubone umwumbati wo werera kure mwana. Yesu we! Oya, icyo icya mbere ugomba kumenya ni uko iyo ari umwumbati uri mu butaka naba ngiye kuwangiza nkucukuye. Ok. Okay, twagiye. Noneho njye gushaka ikindi kintu. Abantu bazi inka, dore ubwatsi zirya. Noneho ngewe ikintu cyantunguye ntari nzi, nubwo ndi uwo mu cyaro, ariko nubwo atari mu cyaro cyanjye, ntabwo nari nzi ko icyatsi bagishyiraho ifumbire. Dore iyi yose ni ifumbire ndake. Twagiye. Noneho ngiye kubereka ikintu bita iteke, ukuntu riba rimeze iyo riri mu murima. Amateke murayizi, ariko amwe bagereka ku bishyimbo ukayarya, cyangwa amadegede. We, idegede naryo sha, kera degede sha narayakundaga. Ubundi amadegede bayita ngo niba ari mukomanyare, ibintu nk'ibi. Igitoki bacyita cyo inyoroshyamabuno. Okay, ngiye kubereka. Uyu ni umwumbati. Imyumbati yo nyine ni igihe cyayo, ubu ngubu igiye kuzera. Teke noneho, dore ngiri teke. Iki kibabi uri kubona kimeze gutya ni iteke. Iteke, iteke, dore iri ni iteke. Dore hasi ukuntu kiba kimeze. Sha, muranyihanganira pe, ntabwo ndi bubicukure byose ngo ngende mbibereka. Dore igiti, iki ni igiti cy'iteke, kuzamuka, kuzamura. Guys, mwibuke gukora subscribe, mukomeze mwereke n'ibindi. None ngiye kubereka ibitonore. Ibitonore, ibishyimbo ari ni igihingwa kivindimwe n'ishaza, kivindimwe n'amashaza. Ndabizi hari abantu bakunda udushaza turi kumwe n'igitoki, ariko igitonore kandi nyikwereka cyo kiba kimerera hanze nyine, ntabwo ari mu butaka mo imbere nk'uko ibindi bihingwa bimereramo imbere. Do igitonore dore gitangira kingana uko. Igitonore nyine nibyo biriya bishyimbo bateka n'ubundi, cya bya bindi usanga nyine i Kigali bari kugura mitiyu. Dore n'iki ngiki noneho, do dore iki, ibishyimbo bimwe bateka nyine, ari nabyo harya onuza ego imiteja. Iyo kitarera ni iki bakuramo imiteja. Noneho dore igishyimbo cya kindi bateka nyine tu, ugasanga i Kigali uri kugura mitiyu ya turuwasa. Ni aka ngaka dore kaba karavuyemo, kuko ibi ngibi nyine iyo byeze barabisarura bakabyanika mu rugo mu mbuga, barabisarura bakabyanika mu rugo mu mbuga. Noneho byakuma babihurisha nyine ikibando, barabihura. Ikibando mvuga ni nko guca inkoni nyine, cyangwa igiti kinini kibyibushye gifite imbaraga, ukagihurisha nyine, ukubita hasi. Yego, ukubita kuri ibyo bishyimbo, noneho hakavamo ibyakatsi, ari byo ibi ngibi nyine. Iki kuko iki kiba cyarumye nyine nacyo already, uri kumva? Barangiza bakabihura, bagakuramo ibishyimbo, noneho bakagosora. Kugosora nyine mvuga ni ukuvuga ikintu kirambuye, kimeze nk'ikira, urabona agatente kamwe wenda. Okay, wenda nta muntu udashyingura. Ubone mugiye gushyingura, hari agatente kaba kariho nyine indabyo zimwe bashyira hejuru. Kariya kantu nyine, hari ikindi kintu kinini mu cyaro baboha, barangiza bagashyiraho ibishyimbo, bakajya bagosora nyine, bagakuramo imyanda, bagashyira mu mufuka. Yego. Nyuma yo gukuraho ibishishwa nyine bahita babigosora, bakabishyira mu mufuka, bikava mu cyaro bikagera i Kigali, bikagera hanze, bikambuka imipaka nyine. Ni ibyo gusa biba byaturutse ku ki? Muri uyu murima, bigatanga umuteja, bigatangira ari akantu k'amafuti. Dore ngibi rwose, bigatangira ari aka ngaka. Noneho ikindi kintu kidasanzwe nari ngiye kukubwira ni ikintu bita umushogoro. Murawuzi umushogoro? Umushogoro, urabona bino bishyimbo wenda ntabwo bitoshye cyane, ariko kandi nk'ibi ngibi wenda sinzi niba byavamo umushogoro. Abamama nibo baba babizi, kuko baba bazi kuyireba bakuraho umushogoro nyine. Umushogoro navuga ni nk'imboga dodo. Umushogoro nyine ni nk'imboga dodo, biza nyine nka dodo tu, ariko babyita umushogoro nyine, barabikaranga bakabirya. Kera ndumva nigeze kubirya, hashize nk'imyaka 10. Aha noneho dore igitoki sasa. Abantu batazi igitoki n'abantu batazi kamaramasende, twa dutoki dutoya turyoha. Ngiye kubereka injagi. Iki gitoki, iki ngiki ubu ni injagi. Niba ari inka zikamwa, ibitoki biba bifite amazina menshi. Hari igitoki cyitwa inka zikamwa, imbihire, injagi, inyamunyo, kamaramasende, sindika, fiya. Nyine ni bya bitoki nk'ibyo by'amoko atandukanye. Igitoki niba fiya, ariko niba ari ngufi, niba oya. Nanjye ntabwo mbizi neza, ariko gutyo mbivuze niko biri. Iyi ngira ngo ni injagi, niba atari inka zikamwa. Kiba kiryoshye byatari, kiba ari igitoki cy'umuhondo. Noneho kamaramasende nari nyibonye hera, kuko nyivuze nayibonye. Dore ngiriya, do kamaramasende ngaka ari ishyaka nkabegereza. Igitoki nyine reka nze nkwereke n'ahantu gituruka kugira ngo kizavemo igitoki. Do iyi ni kamara kanjye muri runo ruhande kugira. Kanjye kuri ino nsina ngufiya, niyo nshyikira. Urabona nyine iyi, urabona iyi ngiyi. Ni ukuvuga ngo bitangira ari umukanana. Umukanana si ubu murawuzi? Jesus, baba we, umukanana, umukanana. Dore uturukamo hano hagati, do maha aha, kikazavamo kigasa nk'igicurama. Noneho cyamara gucurama, hari utuntu tuba turi mu mukanana mo imbere, ndaza kutubereka natwo. Ndawushaka pe umukanana, sinanubukora. Gusa izi zose ni insina nyine zivamo igitoki. Yego. Dore ya kamaro masende, kano ni ka gatoki karyoha, usanga agaseri kagura 1000 i Kigali cyangwa 3000. Dore byose biba byaturutse hano. Umuyaga wabaye mwinshi, umuyaga wabaye mwinshi, ariko nta ribi, turakora ye. Noneho umwumbati wo ntawubabwiye. Noneho umwumbati ari uyu nguyu, ngira ngo banza ari inuza hajya habaye imyumbati y'imiribwa, ni yego imitaminsi, imitaminsi. Noneho imyumbati nyine yitwa imitaminsi, ni imyumbati uba utahekenye. Noneho umuribwa ni uwo wahekenye ukanawutogosa mu nkono, ariko umwumbati witwa umutamisi ntabwo bajya bawuteka, nta nubwo bajya bawuhekenya. Ahubwo ikintu bawukoramo, umwumbati barawuhata, bakawushyira mu mazi, ukamaramo nk'iminsi 3 cyangwa 2, bakawukuramo. Warangiza uvamo utose nyine, waroroshye byatari, ku buryo uwufashe nabi wahita ucika ukagwa. Noneho bikaba byitwa umuvunde, uhita witwa imivunde, imyumbati y'imivunde. Yego, ndumva narajyaga nanawotsa kera, baranayotsa ukaba wawurya uburyoshye byatari. Noneho nyine uba warabishyize nko mu kidomoro, ukabikuramo byose, ukabyanika ahantu ku mifuka bikuma, noneho bakajya kubisya ku cyuma. Icyuma nacyo nagikozeho, by the way. Ukabisya bikavamo ifu y'ubugari. Nibwo bwa bugari rero ubona i Kigali bagurisha ikiro turuwasa igora cyangwa ndibeshye 800, 1000 nyine, biterwa tu n'aho ariho uri kugurira n'icyiciro urimo. I Kigali bakugurisha bigendeye ku cyiciro urimo, uko ugaragara. Nabwo hari igihe uza ufite amafaranga nyine bakakwituniraho da, nk'uko fanta muri hoteli iba igura 200, ugasanga muri butike igura 1000. Yego, okay, kanze noneho nkwereke voka. Voka hari, ntago najyayo guys, mumbabarire. Dore gusa iriya ni voka, harimo utubuto tuvamo voka, naza kutubereka natwo nimbona uko ngerayo. Uyu ni wa mwumbati w'umuribwa, umutaminsi naweretse. Gusa simbizi, ntabwo nzi kubitandukanya neza, ariko nyine ubona wawukuye nyine ukawuryaho ukanabyumva, kuko uba usharira umwumbati w'umutaminsi. Dore noneho ikigori guys, ikigori bya bindi ubona botsa ku mbabura, dore ni aha ngaha urugendo rwacyo rutangirira. Amahirwe ngize, noneho nsanzeho gatoya n'akanini. Do ndebera, ariko do iki aka ngaka, dore ubu ibi bibabi uri kubona, ibi mo hagati mo hano, do nyine nacyo kimera nk'inuza ikisura insina y'igitoki guys. Akantu kavamo ikigori kabamo hano mo aha mo imbere. Dore ngo ehe, hari akandi kari hepfo y'aka, noneho gaturuka nko mo hano mu rubavu. Bitangira ari umusatsi, noneho byatangira ari umusatsi, ikigori kikavamo, kikazamuka cyifatiyemo hano muri iki kibabi, kikazamukamo gutya, sibyo? Noneho ikigori nyine ni gutya kizamuka, uba waragishyizeho ifumbire cyangwa se ukakireka kikazamuka kigakura. Yego, like this, yeah. Ye, ese hano hantu ndahanyuraho gute we? Ni mu rugo, ni ahantu ku mihenzi, ariko mwaribi, it's okay. Ahantu turi mu gihe cy'amateke n'imyumbati n'ibishyimbo n'ibijumba n'icyatsi gitoshye cy'inka n'ibitoki, ubu ngubu biri kubonekamo gake. Voka nazo ni igihe cyazo, amapera n'imiwembe byo ntabwo ndamenya amakuru yabyo, ariko ndashakisha pe, ndagerageza ndebe ko ino video itaraba ndende. Dore ukuntu inzara zisa. Dore ukuntu zibaye kubera gucukura iminota ingahe gusa. Nari umuwembe, ehe, dore umuwembe ntabwo urakura, ariko nyine urabona ukuntu ibintu turya biba bifite urugendo runini. Uzi ko umuhinzi ahinga umwaka, ahinga, oya, ahinga igihingwa gihingwa umwaka wose, agategereza ngo kizakure nyine, akabitegereza umwaka cyangwa amezi mpaka cyeze. Dore umuwembe, dore ni. Igiti cy'umubembe nyine tu. Noneho hari igitoki nababwiye, niba ari sindika, sindika mu cyaro biba bihari. Dore ngiki iriya, iki bakita sindika, ni cya kintu kivaho imineke usanga i Kigali igura 100, desa turuwasa, ni ibyo ngibyo. Noneho hari ikintu nigeze kubabwira, umukanana. Umukanana ari uvamo igitoki. Tenga uriya imbere, nguriya, dore kariya kantu k'umutuku kariya, dore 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 dore. Ndazoominga gutera, ntabwo nshaka kwinjira mu ntuza by'abandi. Do umukanana ngo uriya, dore uriya niwe utangiramo igitoki. Ni ukuvuga ngo biriya biri hariya nibyo biri hejuru, ni turiya tuntu ubona, turiya tw'umweru turiho tugenda tuvamo igitoki gake gake, ariko kiriya kiba cyararangije, ntabwo kiba kikiba igitoki. Ushaka wanagicaho kikavaho. Ubudishyi hari abantu batazi ngo igitoki kiva he, insina itemwa ito. Dore igitoki noneho cyakuze, ariko cya kinini naberetse mbabwira ngo ni inka zikamwa. Cyarakuze, dore n'ikindi, dore n'iki, dore n'ikindi. Ni gutya nyine biba bimeze, baraza bagaca insina hano gutya, kikagwa hasi, bagahita bakuraho kiriya bakakijyana ku isoko. Noneho dore twakamara amasenda aho turi, natwo kagiye kutubereka. Dore ngaka. Guys, noneho nisanze muri bya bintu navugaga, iya madegede. Kandi mbereka amadegede, amadegede yandi bita mukomanyari n'inyanya mu cyaro. Ubu nta nubwo hari n'abatazigura. Do dore inyanya, do none zitarayiye, ibaze walayi. Do dore ngizi inyanya zo hano zirihisha mu cyaro, nta mikino da. Do si urunyanya, atari urunyanya rwose, kamera kitari berekana inyanya ruzima rwose rumeze neza. Noneho dore ikintu bita idegede. Noneho idegede ndabona rifite ibintu byinshi ryo harya aka kantu bakita mukira, aka ngaka, aka ntabwo nibuka ukuntu bakita, ariko ndumva hari izina ryako, niba ari iki. Utu tuntu turaryoha sha mu gitoki mw'abantu. Buri ni idegede nciye nyine, dore idegede ritangiriramo hano, ariko bitari kubumbuka. Aka kantu kameze nk'ibiki? Mumbwire muri comment. Ikintu kimeze nk'iki, okay, ubwo murambwira. Dore idegede rivamo hano, do mo hano imbere, urubuto ndi kurukora, do bubiri ni idegede ryari buzakura, ariko ndariciye, ni uku gakura. None idegede dore ngiri, do iri ngiri riryoha kubi. Noneho dore riba rifashe kuri iki kintu. Dore ngiri idegede, ntabwo muri kugaragara neza kubera ahantu ruri. Utu tuntu batwita mukira, umuravumba ni oya, badushyira mu cyayi, ntabwo nibuka ukuntu batwita, naranabyibagiwe. Noneho kambereke isombe, noneho uruyuzi nirwo ruvaho amadegede. Noneho bagahita bavuga ngo inzuzi, inzuzi murazizi nk'abantu baba bashaka inzuzi, inzuzi nyine zo kurya. Inzuzi ngo zongera akanyabugabo, zituma nyine nawe urabyumva, ni ku mugabo gusa niho zikora, kwaje kwa pura. Noneho dore dukwiye ukuntu ritangira nyine, reka ukuntu gatangira, mbonyeho nkabereka neza. Dore ukuntu idegede ritangira rikura. Ubu iki ni cya kibabi cyapfundutsemo iri degede, wabibonye? Ubu iri rivamo idegede, nirangiza usanga ryageze i Kigali bari kuricuruza, barigurisha 2 cyangwa 3, ntawamenya. Dore n'iteke, dore noneho dore isombe ariyo yayindi usanga bari gusya mu tumashini tw'i Kigali nyine tuba turi mu ndobo, nibyo. Kera twaravugaga ngo ibi bintu biribwa n'inzoka, ntabwo nzi ukuntu babyita. Kamara amasende noneho nayigezeho, hagize umuntu n'umwe akakamara mwana, ko njyewe iwacu zihaba. Njye mu makomande. So guys, noneho njyewe muze kumbwira ikindi kintu muri comment mushaka kubona, njye ndajya kukibahigira ntibashakire. Ikindi kintu ngiye kubereka ni ibijyanye n'imbuto. Sinzi ahantu ndi buzikure, ariko ndaje njye kugerageza. Guys, ntabwo nshaka gukora video irengeje iminota 20, ahubwo wowe ikintu wakora, kora subscribe kugira ngo indi video itaza kugucika, kuko ndashaka ko mu kanya ndabajyana ku mazi, mbereke ibindi bintu mutari muzi bidasanzwe birimo. Nzajya mbabwiza ku bintu byinshi nyine tu. Gusa ikintu nkeneye ni inkunga yanyu. Inkunga yanyu ahantu igomba gutangira rero kuri subscribe, sibyo? Like, share, sharing.